Sinshobora kukirigata ikintu nk'iki nubwo nabyari uruntu rusa ni toka satani kwa jina la Yesu. Turashize, urabona atari satani. Imwe mbi ngo nta kabuno n'akantu. Allo, ko nahageze, uri he? Uri mu nzira se? Sawa, banguka. Se wangu, mbona kubuze ahantu wambwiye uhagaze nihagana hepfo? Nakubonye, okay, sawa. Is fresh. Ni sawa. Iracamo. Iracamo. Kibora wakize. Yego. Kimari kimeze fresh. Nizere ko kameze neza nk'ak'ejo bundi. Cyane. Kameze fresh. Fresh. Ntarebe kaga ahantu mbe nirebera uko kameze aza kwikigika kariya ni inyuma se. Hano niwe wazanye gake. Karimo. Ni akangaka karimo hano. Ni ako ngako. Se noneho kuzanye urubisi se? Urwo ni rwo rwiza. Ese ni urwa hehe none? Urwo ni urwo muri Kongo. Ni urukongomani? Yego. Agakongomani kaba kari sawa. Aha, urwo ngurwo ruba rwazwanye n'inyoni. Ay, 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 ay. Sha, kabisa ni rusirimu kabisa. Urwo ni rwo rwiza. Nubwo ari rubisi ariko se bimeze bite ibiciro? Ibiciro byagiye hejuru ko ari na rubisi. Ntabwo rwakabaye ahubwo wari ruhenduka. Oya, rwagiye hejuru, ako niko kagutera akanyabugabo. Rwakabaye ruhenduka kubera yuko ni rubisi, ariko kuva umbwiye ko ari rwa rundi rw'urukongomani. I don't want peace. Ari sawa kabisa. I want problems always. Aba ari sawa. Ese abababiloni bo ntabwo bajya bakwira? Imana irankunda sha. Narindi uraye nahumvishe ngo ni uruzayirwa sha, maho numva bumva. Kasongo yeah. Sana nakubonye. Oya, ntituguha. Si amafaranga se? Igitanu cyawe. Numvishe ngo ni uruzayirwa nanjye zana zana zana, ariko ntabwo nari kuburara. Akantu gatoya. Ubonye utewe ni rubisi. Ruracyari Ariko rwose. urabanza wishyure. Oya, zambanze ndebe nta mwana ubu, ariko turabazi. Ibitatu. Igitatu kabisa. Ukungumani. Itatu yawe rwose. Urabona. Nangahe? I don't want peace. Oya, zana ndebe. Turashize. Urabanza wishyure. Kanda tubanze turebe. Aya. Nkanarwihumuriza ariko wakintu. Yakwihumuriza, umva umva namuzururu uraciwe. N'ijana ndaritanga, 100,000. Yewe, kubera ko uri umuntu wacu kandi Ahubwo se amafaranga? Gira vuba vuba. Abacuruzi b'ibiyobyabwenge baranshingirije aka karere nyoboye, bisa nk'aho harimo amabandi menshi, ariko mfite umwofisiye umwe umwe ukomeye uhambaye. Uriya mwofisiye yakoreye Kibungo, akorera za Butare, akorera za Kanombe, akorera i Kigali, ni ahantu hose atakoreye, kandi yagiye afata abantu bacuruza ibiyobyabwenge bose. Reka muhamagare. Hajya bamwita Ofisiye Nsuki. Nze muhamagare ndebe, mubaze ukuntu ahari waherereye aho bamwe. Alo, alo, Ofisiye Nsuki. Gusa ngo urwo ngurwo rwishe Bobo wa. Ururenze rwa Bobo musa. Ururenze rwa Bobo. Uru rwa zamani muri 80. Ne umva, reka nkwereke noneho uru nguru rwaraneze fresh, rurakura. Kereka ubonye n'ahantu hari umurima warwo Ahubwo se rwose. ntureba ko ari na rubisi? Urabona ko yaruhagera. Ni igikopo warundu, ni igikopo gashiriko. Imana irankunda, numvaga nari Umva. None mbonye uruzayirwa rubisi, ndanaruhekenya ahubwo. Umva, reka nkwereke warundu. Gira vuba vuba ku itatu yawe, kuko imbiri yayo yari isanzwe wapi kabisa. Siganye. Ya mbiri ntibikunda. Ubwo mutanga umwaka mushya. Umwaka mushya se kubizi hano habamo umwaka mushya ibisasu ryavugiraga ku muntu wa mushenzi we. Akuraho senyisi. Bimeze biti? Ni fande se kuguhamagaye. I don't want peace. Hari ikibazo nari mfite gitoya unkemurire hano muri uno murenge wanjye. Kasongo, yeah. 286, ubwo ni ya yindi yo kuneka nyine nawe utayobewe. Iyo ngiyo niyo turaza gukoresha, ubundi bari abantu ukajya kubanegera. Mbo ni abantu ntekereza ko baba bakora ibyo biyobyabwenge babivana muri Kongo, bamara kubivana muri Kongo bikaza mu gihugu cyacu, kandi ntabwo nshaka ko igihugu cyacu cyangirika. Abana hanze bari kwandagara. Nta cyumweru kirashira utaje, cyangwa uzaza ejo, nta ribi, ejo uzaze nta kibazo. Noneho numara kuza ubwo tuzabireba uburyo tuzabigenza. Sawa rero, ubwo ndizera ko witabira ubutumire bwa fande wawe. Sawa. Yo, seka seka afande, ngiye kuri bya birabo nahageze ubu. Abo bantu bambwiye ngo njya kumenya ukabona inkoko no kugira no gutumura umwotsi. Wowe hansange uhite unyereza kuri ako kazi, abantu ndabafata. Utwo ndi siti y'urusuku kuva cyakabaye, kuva cya za Cyamatare, za Kanombe hose. We hansange, wowe we hansange. Sawa. Nyuma nuko nawe abagira ngo njye kuneka nk'ubu bamfashe. Mana yanjye, hano hari n'ububanuza kambi ndimo ndakurya. I don't want peace. I want problems always. Ubu kimeze nka mbere sha. Shani fresh warayi. Buriya rero yaguhamagaye iki kibazo, abofisiye bose baragiye barananirwa, kandi tuzi ko ari wowe ufite ubushobozi bwo gufata bariya abantu. Werasa ku ntego, ni ukugenda ngafata biriya bisambo. Ntabwo ari ibisambo, ntabwo ari ibisambo. Ni abantwara urumogi. Ni abantu bazengereje abana bacu hano. Babagurisha ibimogi. Babagurisha ibimogi nyine, nawe uri kubyumva nyine. Ndabizi, ariko abo bantu Kandi ngo nk'uko Ntabwo ari nabikubwiye ubwa kuri mbere. telefoni, urumogi ngo ruri guturuka muri Kongo, ngo niho ruri guturuka. Urumogi rwo muri Kongo ari ikigugu. Simbizi, ariko si ko nawe wagira ngo urarunywa ahubwo. Oya da, uzi ko kubera kugenda ufata bariya abantu hari igihe ubagwamo ugasanga nawe urarunywa. Oya, ntabwo umwofisiye nkawe twizera nka ba fande ntabwo wanywa urumogi. Ukankubaza, kubera ko umuntu agenda nta mbunda afite, n'ubu ugiye bakagukingirana mu nzu kwa sokuru wewe, ni wowe urimo urabivuga. Nuko bimeze se? Nuko bimeze, n'ubu ugiye mu nzu ntabwo uvuga ngo uhite ugira karidaha. Rekeraho, rekeraho ofisiye, rekeraho ofisiye Nsuki. Gahunda imeze gutya. Okay, njye ntabwo njya mvuga amagambo menshi France, ubwo kandi ntagiye, turasubira. Ubundi man, kariya kantu ni neza, kariya kantu kaba kameze neza rwose. Oya, ntabwo turi guhera. Aya muri guhenda abantu. Ahubwo se mugashyize. Sororuka. Niyo yagashyize inyuma y'uyu, ahubwo usanga mushaka kubona. Oya. Niyo warutsimbye kandi wariyeho ubu. Ahubwo ko amaze kugeramo. Undi kubona warukoze. Ukozeho wige kandi ari wowe uruzi. Usanga urwibye. Zana amafaranga, zana amafaranga. Aho ujye wumva. Zana 300 rwose, zana gitatu ahangaha. Sibyo mani? Zana gitatu ahangaha mani, zana gitatu. God have mercy upon Meze bite mwana? Niyo mu warahise mwajya kurusimbuka. Ese ibyo murimo ntabwo mubizi? Ese hano muri kwikinisha? Ikinisha bake. Ahubwo dore narize. Uherutse uri muzima. Mukinya amakanda y'umutima, ikintu ndayinzanye 5 ntabwo muri buyabe. N'amafaranga, zana amafaranga. Mwebwe mushyiremo cyakurwa 100,000 hano mubifitemo. Turajyana iki paka iyo? Mwegerane ahubwo. God have mwegerane mercy nk'ino upon us. Mwegerane nk'ino zivuze konera umukene. Ajyamo hano hagati. Reka ntabwo njye njya Jya hagati. Hagati wahenuka. Wagiye hagati wa mugabo, njye njya kurana nawe ku mafaranga yanjye. Batende bakize. Kristo nangahe se walayi? Uraduha 200. Ndabaha 200. 200. Okay. Kanari. 200 ndabaha 500 ariko. Oya, ayo ni make. Nta hano mubifuza. God have mercy upon us. Franga, Kandi ufite akavuyo sha. franga mba ngiye kubaza ukuntu ari amafaranga akomeye cyane. Umumaro w'umwe. Kandi ndarubu wa pe. Wateke. Ngahishyura Ubwo agira. Ariko reba ubwenge agira. Ahise afungamo gutya, ntiyabanje kururori yagize neza. Urumogi rwanyu rutera igituba. Ko mbona ari rubisi. Uruzayirwa. Ubu nguru niruva mu Batanzania. Aruzanye se wa Ntabwo ari mu ni uruzayirwa. Runo runo ni rumwe rwishe. God have mercy upon us. Ahubwo kuwumariye. Yapfuye apfushijwe na Rwa 84. 84. Muzane nyine walayi kabiriti ntabwo se mushobora. Uzana amafaranga agahanga. Muzane amafaranga se Ishyura. Urafata. Muraza mutararakora ngo mbahembe, mpereze amafaranga Uhemba nde? mbone kubahereza Uhemba amafaranga. dukoresha nde wahemera? Mpereza hano amafaranga. Amafaranga? Mpereza rakibiriti. Zana Oya, amafaranga. ntiwakizaniye se ubundi? Aho God have ubwonko bwawe mercy upon us. bwaraturumbutse. Mwazanye ikibiriti mwabaniga cyangwa Ntacyo mfite, ntacyo nagendanye nanjye. Njyewe urenge uranzi. Njyewe uranzi. Ingumi imwe ahita gapfiriye, ahubwo nutayazana urabureba. Nanjye ndagukubita umugeri ugwikana ranjye ahubwo. Rero reba. Wakiriye izihe wowe? Hari ahantu bakuzi, hari n'akazi ufite muri yose wowe. Ukubita igipfunsi kimwe amenyo yose. Wakiriye izihe? Bake. Uyu mukobwa we none kuri karate uyu Umukobwa nguyu waranatoza wowe. Waba umeze nk'umunyacyaro Eh, ushaka kuntuka se? Ushaka usigaye kuntuka? kuhakana ntabwo Uwo mu cyaro Cyaro ushaka se mutuje. Hasi se uri mu cyaro. cyangwa wowe se wakiriye izihe ngambwira ibintu. Anagikata ahangaha cyangwa Ngwiki. Wowe wakoze izihe? Sha. Zaburuse ninjye nazikinnye. Nyamaye. Ngwiki. Ariko njyewe noneho ibintu nakoze biratangaje cyane. Kote kote aho aho ngaho. Njyewe ndi Kote bumeze maneko. nk'ubw'abashumba. Maneko. Mu bikote nka bwabo pasiteri. Njyewe hano ndi maneko, ahubwo ndabafunga karabaye. Uretse mbanze mbere. Urasinze. Uretse mbanze mbere. Urasinze. Kamaze Ucoma he ubundi ko wari ujije? Wallahi kaze mbere iki gipapuro kugira ngo mubyemere neza yuko Impapuro bye birakora. Akira, reba hano sha, reba hano, reba hano. Izaza mukuru wawe se? Reba hano aha ngaha, urabona hatanditseho Kayumba Aimable, siko nitwa? Urashemeza mukuru wawe. Ababibonye mwebwe murakina, ahubwo hano ndabafungisha wallahi. Dore ngiyi ikarita CTU of kuva Ayitoye. Isakarange. God have Ayitoye. Hano ndabafunga ikarita, ntabwo nemeye kuyikora batarwaye sida. Wowe urayirwaye, gira vuba vuba ahubwo ndakwereka. Ayo niyo kure. Hano ndabafunga. Ahubwo se urayirwaye ko nubwo? Ahubwo kanze mbahamagarize ugume muri ayo mwebwe sha, nta makuru mufite. Umva. Ese mana waduhaye utwo duce. Bwishyure mana. Uraseka wowe. Igikubise nimba cyashatse. Nawe ukorera leta nyakupfa we ukazana. Ntabwo ndimanuye kurwo rupapuro n'urwo nababeshyaga mwana. God have Zana mercy upon us. nabibonye wowe utarabona dufate gusoma. Uza gucoma wowe ukaza. Fata sha, fata sha. Fata amaguru. Shyira munsi y'umukino. Murimo murashaka iki mwabahungu? Nta byangombwa mfite, ndababeshya. Mu mugenga. Ngo ni maneko sha. God have mercy upon us. Plan B yindi idasanzwe, imwe twakoresheje mu mwaka utaha, dufata ya mabandi, dufatana n'abajura bari bazengereje abaturage. Iyo gahunda yo rwose urayibuka. Turakoresha 286, ubwo ni ya yindi yo kuneka nyine nawe utayobeka. Iyo ngiyo niyo turaza gukoresha. Ubundi bari abantu ukajya kubanegera mbo ni abantu ntekereza ko baba bakora ibyo biyobyabwenge babivana muri Kongo, bamara kubivana muri Kongo bikaza mu gihugu cyacu, kandi ntabwo nshaka ko igihugu cyacu cyangirika. Abana hanze bari kwandagara, ibi biyobyabwenge byarabishe, mbese sinzi ukuntu bameze. Bamwe batangiye gutema ababyeyi babo, abandi barangiza bakica bashiki babo, bakuru babo, mbese ibintu nk'ibyo ngibyo nibyo nagashaka. Kandi vuba aha ngaha rwose itegure rwose, banguka ujye kumfasha rwose turebe ko twabafata. Sawa rero, ubwo ndagutegereje, nta cyumweru kirashira utaje, cyangwa uzaze ejo, nta ribi, ejo uzaze nta kibazo. Noneho numara kuza ubwo tuzabireba uburyo tuzabigenza. Sawa rero, ubwo ndizera ko witabira ubutumire bwa fande wawe. Sawa. Abantu bacuruza ibiyobyabwenge baragatoye. Uriya mufande ndamwizeye, Tuki akora neza kandi ibintu bye akabishyira mu God have mercy upon us. Kera narabibabwiye ma, ibintu mwana akazi kacu kaba karimo ingorane. Nta bintu byo kuzana izi ngegera nka ziriya zose utazi iyo zituruka, utazi iyo biva n'iyo bijya. Karujyanye n'amafaranga atatwishyura. Ubu ni ububono, ubu ni ububono. Ingegera itunze ngo ni iyacu, sinzi ahubwo ahantu ivuye no kunywera. Gusa ni nkafata. Ariko ni n'amaneko ya God feke. have mercy upon us. Se yahe. Ariko ingegera mane ntuzazize muri iki gihugu, ntuzizere iyi mbobo zose. Ibintu byose bikwitwaraho ngo mane ngo mwiniganishe minishe, bimwe biba biri no mu kazi. Yihore twigende. Mane, ariko iraneka numvisha hari n'uri ku Nginga gatari gufata phone yawe. We afande seka. God have mercy upon Bari abahungu bari banyishe mana yanjye. Nshaka mvuga gake ngo batananyumva. Bari bafite ibyuma, imihoro, amafoke. Abanya bari bamitanye. Nje kwitsimba mu rugo rutari urwanjye, ahubwo ndagira ngo nshake ahantu mitacu. Mana we, aka kazi kanyu ndakavamo kabisa. Ndahita nigira Dubai kuko bino bintu byawe ntabwo nabigumamo. Yo kwirwa nirukanka ngaruka njye ndinzibye ku buryo nirwa nirukanka. God have mercy upon us. Ngenda ahubwo. Ninde umpamagaye? Ni ofisiye, ni ofisiye. Ofisiye se yabafashe se cyangwa kanumva ibyo ambwira, abambwiye inkuru nziza gusa. Halo ofisiye Nsuki, bimeze bite se? Nizere ko akazi kagenze neza. God have mercy upon us. Ntabwo bishoboka ngo akazi ukavuyemo, ariko sha uzi ibyo uri gukina nabyo. Akazi ukavuyemo se wariyangaje cyangwa n'igihugu cyakwangaje? Kubwo ku itegeko ryanjye n'iry'igihugu, akazi uragasubiramo. Bitihise ibyo ngibyo udasubiye mu kazi. Ofisiye Nsuki, reka nkubwire, udasubiye mu kazi. Urabizi nyine nawe. God have mercy upon us. Igihugu nikitagushyira mu rwobo, kiragushyira hejuru y'urwobo. Urumva? Ugomba gusubira mu kazi, nta kindi tuvugana, nta n'ibindi. Nguhaye isegonda rimwe. Abo bahungu nakoherejeho. Ube wabanshikirije hano ku biro hano i Remera, hano i Remera ahangaha urahazi, nta n'impamvu yo kuba kurangira. Imodoka ya pandagare narayiguhaye, naguhaye ibikoresho byose bishoboka kugira ngo bano bagabo uzabanzanire. Ibyo uri kwigira ntabyo uzi. Gira vuba ahubwo, naguhaye isegonda rimwe, mu minota itarenze 30 njye kumva wabafasha. Ndaguha n'abandi bofisiye mukorane, ariko ubafate. Uranyumva? Ni njyewe ubitegetse nka fande wawe, kandi ngira ngo urabyumva. Sawa, ubwo nta kindi nshaka kuvugana nawe cyinshi, abo bagabo ngenze kubabona. God have mercy upon us. Sawa. Nsukinga vuba ava mu kazi gute? Nta kuntu yava mu kazi gute se? Yava mu kazi? Reka, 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 wapi, ntibishoboka. Ariko byanga byakunda nibyo ari kwigira, arabazana. Kanigendere, arabazana, arabazana, ndabizi neza. Sawa.